rya munsi ryo kutakubwira yuko nagukunze wowe nakubonye numva ndagukunze narakubonye numva ndagukunze narakubonye numva ndagukunze cyane wowe hari byinshi wankoreye byanteye kugukunda uburyo wandebaga byanteye kugukunda uburyo wanganirije byanteye kugukunda imico yawe myiza yanteye kugukunda impano yawe nziza yanteye kugukunda mbikubwiye ngo uhamagaye kuri telefone uzanyemerere mbisubiremo twicaranye ngira nti wowe narakubonye numva ndagukunze narakubonye numva ndagukunze narakubonye numva ndagukunze cyane wowe narakubonye numva ndagukunze narakubonye numva ndagukunze narakubonye numva ndagukunze cyane mu nzozi zanjye ni wowe gusa ndota ibitekerezo byanjye ngutekereza buri munsi no kuguhamagara kenshi cyane buri munsi ni ibimenyetso by'uko nagukunze cyane wa munsi yasa wa munota ya sekonda wowe narakubonye numva ndagukunze cyane narakubonye numva ndagukunze narakubonye numva ndagukunze narakubonye numva ndagukunze cyane wowe narakubonye numva ndagukunze narakubonye numva ndagukunze narakubonye numva ndagukunze cyane wowe ariko ndabikubwiye ubyumve narakubonye numva ndagukunze umutima uragukunda umubiri wanjye wose uragukunda oh narakubonye shawe